Abakunzi ba APR mu by'ukuri batakwemera, batakwiyakira situation ekipe yabo irimo. Ni aba kabiri so far, mwemere yuko n'aba adversaire bahari. APR ejo izakira na Vision, ku rupapuro niyo favori. Archi favori. Archi favori, ubwo ihabwa amahirwe arenze. Ariko nyine umukunzi wa APR ntanyuzwe, ntabwo anyuzwe na ekipe ye, nyamara ni iya kabiri, nyamara igeze muri 1/2 kirangiza cy'igikombe cy'Amahoro. Ararushwa amanota 4 n'uwa mbere muri shampiyona, ari muri demi finale. Desire, ku ruhande rwawe uti ntabwo wumva impamvu umufana wa APR atanyurwa. No, ni bimwe twaheje kuvuga kuri Rayon Sport. Umufana ategereza gushyigikira ikipe yiwe, yaba iri mu bibazo cyangwa itari mu bibazo. Umufana mu bisanzwe nyawe ateza gushyigikira ikipe. Hanyuma ikindi, il faut ko kubaha abo muhatana, abo muhigana. Emera ko ihiganwa ryazamuye urwego. Ukemera ko ukabaha agaciro nabo. Kubera iki wama bibaza kuteza gutsinda abantu bose? Ntabwo bishoboka mu mupira. Kuki wumva ko wakomeza kuba hejuru? Umva, iyo hari umuntu ari imbere yawe, babafana niho baba bakeneye gusumba, kuko niho kibakeneye, niho bakeneye gusubira muri cya kibanza cyawe. APR rero kubona uno munsi iri mu kibanza cya kabiri, abafana ntibategeza umva, hari ukuntu bamenyereye gutwara ibikombe, bakibaza ko ariko bizokwama. Na Real Madrid ntibitwara buri mwaka. Ariko niko yabamenyereje. Niko yabamenyereje, ariko bategerezwa kumenya football ico ari cyo. Football uratsindwa, ugatsinda cyangwa ukanganya, ariko iyo ukomeye hari igihe baza kuteza kumutsinda. Mugo hari n'abandi bavuga bati dutegerezwa kumukura hahandi yicaye, bakabigira intego. Kandi abo nabo muri kumwe muri shampiyona. Nanagarutse Sidiki by'umwaka ushize, je sintahura ukuntu umutoza arangiza shampiyona ari uwa mbere adatsinzwe, ari meilleur buteur, meilleure défense, meilleure attaque, ariko ukavuga ngo dutsinda adakonvenka. Ntakina neza. Uravyumva, uno mwaka bafise ahubwo uriko aratsindwa. Donc bamenye ko muri football ibihe kandi ibihe birahinduka, ariko baracafise amahirwe n'ubu n'uno munsi igikombe Amanota 4, kiracahari. 9. Ndacyari kuri iyo point. Igikombe kiracakinwa n'uno munsi, igikombe ntikiratwagwa. Rayon Sport iri imbere, ariko bashobora kuyishikira bakanayicako. Ariko nayo ifise intego yo kugitwara. Donc ni ryahiganwa, emera rero muhiganwe n'abandi aho gushigikira wa wundi ushigikira, wa wundi ukunda. Njyewe ndemera ko ari ibintu bitatu niyo ntashobora kubarenganyaho. Icya mbere ni uko ekipe na statut, ntabwo ibyo mu gitondo ntabwo babikuraho. Ekipe igira statut yayo. Ubu statut ya Vision mu cyiciro cya mbere ni ukuguma mu cyiciro cya mbere, niyo statut tuyiziho. Statut ya APR muri shampiyona ni ugutwara igikombe cya shampiyona. Iyo ni statut, ni standard ya APR iriho. Ibyo ntabwo wabyuka mu gitondo ngo urayikuraho, iyo ni standard muri football. Iyo standard rero u Rwanda no kugira ngo igumeho, iyo utayigezeho wumva ari échec ngo kweri. Kweli. Noneho hari n'ibindi rero muri football, hari na standard ya ekipe ku mupira mukina ubwawe umupira mukina. 2007 Real Madrid yirukanye Capello kubera iki? Yatwaye shampiyona, yamwirukanye kubera iki? Muri gukina umupira muwogo no byagezeho no mu Budage bakabwira Pep Guardiola: ibyo ukina twega nabyo ntabwo aribyo dushaka, twe dukina umupira umeze gutya. Ibi ni ikipe, ni setup ya ekipe yashyizeho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. APR tuyizi, ikipe ifite abakinnyi benshi beza, ikina umupira, itsinda ibitego byinshi. So, umufana rero abikubwira avuga ati: wowe Thierry Froger urimo uratsinda, ariko ntabwo twebwe ntabwo tunyuzwe. Uzagenda hakurya aha ngaha za Tanzania bazabikubwira: ni twe dukeneye burudani, tukeneye spectacle, biza kutubwira ibyo urimo urakina. Iyi ni standard ya ekipe, ntabwo ikipe ibi ngibyo wabikuraho. Cya kabiri, ekipe nayo wibuke twebwe ibyo dushora ntabwo ari ibya gikombe cya shampiyona nako cy'Amahoro. Twebwe ibyo dushora ni ukugaruka muri Ligue des Champions. Ibyo dushyiramo twebwe nka furuza, isoko tujya kureba ni Ligue des Champions. Objectif nutayigeraho twe ntabwo turi kumwe nawe. Ibyo ni ikipe iba yasetinze, ni uburenganzira bwawe. Wowe umutoza bigereye, nutabigeraho utakwenda na magi. Umufana akenshi na kenshi kuri standard ya ekipe yashyizeho ajyana nayo, kandi umufana turabizi, umufana ku ikipe ikomeye umufana arexija byinshi, ntabwo yexija bike. None icyo Desire avugaga nanjye nemeranya nawe. Pour le moment hari icyacitse gihari. Pour le moment ahubwo aho ngaho afite raison, nta Gituma umufana ashobora Pour le moment umufana ashobora kuba frustré, ariko iyo objectif ntabwo iragenda. C'est ça. Ndetse y'ibikombe bibiri. Byose bari kuri byo. Objectif ntabwo iragenda. Cyangwa ni uko adversaire yahindutse, atandukanye n'imyaka 2 ishize, 3 ishize. Nanone ekipe nkuru ihora na pressure, iyo ni pressure ibavugisha, kubera ko ntabwo mu myaka 5 itambutse babimenyereye. Byasaga nkaho byari byoroshye. Ni n'inshuro ya kabiri kwanza muri iyi myaka 5 batwaye igikombe batanatsinzwe. Birora Adele ni byiza kumubaho, Adele yarabikoze. Inde? Adili yarabikoze. Utwara shampiyona adatsinzwe? Oya, yarabikoze. Tumva yarabikoze ahari nawe. Nibyo. Yarahiye. Adil yarabikoze. Muri iyi myaka 5 itambutse. Adil yarabikoze. Sibyo? Noneho ubu ngubu nahuye n'umufana kare wa APR, ndamubwira Vision irayigarika, ngo aha ngo sigaye mfite ubwoba bw'ikipe zose. Urumva ikipe ya kabiri, lanterne rouge, umufana akubwira ati ngo none ko mbona bihinduka muri iyi Ko minsi. ntiyakubeshye. Frustration yayiburira hese Desire? Ntiyakubeshye. Iyo frustration arayifite. Ntiyakubeshye, bayitsinda. Ariko ariko minyoni iravuga. Ariko wavuga ko ahubwo uyu mwaka abafana ba APR barikajije kurusha umwaka ushize. Ahubwo ubu ngubu Uyu barimo baraza kuri stade. Uyu mwaka harimo ikintu. Kuri stade baza. Harimo Barimo baraza. renfort, hari Ariko abakinnyi umwaka beza bo kureba. Umwaka ushize wo nta nubwo bazaga, ahubwo ataha byararangiye, Thierry Froger riri ibintu. Oya, baravuga ko yari iyo kipe yari yonyine yasaga nk'iyoga yonyine muri shampiyona. Ngira ngo wenda biraryoshye na shampiyona. Ikindi wenda indi facteur wavuga, Rayon Sport mukeba yaragarutse. Rayon Sport Umwaka nta gikombe akeneye. Umwaka ushize wakirekuye Noneho mu kwa ikindi 12. Ikindi nacyo, mukeba yaragarutse. Kandi akeneye igikombe. Umufana rero nawe agomba kurespekita uyu mukeba. C'est ça. Niyo mpamvu aza no kuri stade. Mukeba yaragarutse, mukeba ntakuraho, mukeba ari guhozaho, akeneye igikombe, hari mu kintu cy'amanota 4. Ejo Rayon Sport izabanza gukina. Uyu munsi Rayon Sport irabanza. Uyu munsi nakunda n'ejo. Uyu munsi Rayon Sport itsinze yayirazamo 7, APR izakina ejo. Sibyo? Yego. Aho rero ni ukuvuga ngo umufana ku ikipe yose iyo exigence arayihorana, ariko ari muhimu ni uko nawe akora devoir ye yo guhora inyuma y'ikipe. Cyane. Gikomeye. Baraza nk'uko mubivuze, no ku munsi w'ejo ni Vision. Nabonye n'amatike ya APR yarabishyize hanze, saa 12 baze bashyigikira ekipe yabo. Ibyo byose turimo turavuga, izo résultats, uwo mutoza, kuko mwabwiye ko byose bibazwa coach, umutoza. Bien sûr. Bibazwa umutoza, kuko iyo abafana Tapis vert ntabwo ari byose. Tapis vert n'umutoza. Abafana Kibuga. Abafana niwe barimo barashyira mu majwi byose. Umutoza tubona mu by'ukuri atarabona umurongo. Mu ishusho y'ubuyobozi bo babibona gute? Ku munsi w'ejo Clarisse yafashe urugendo ajya ku cyicaro cy'ikipe ya APR ku Kimihurura, yabyambariye, nabonye yari yambaye neza, ajya kuganira na chairman w'ikipe ya APR. Ni byiza cyane kuganira na ba nyirabyo. Ba nyirabyo. Ese mwebwe situation y'umutoza bite? Umutoza nishimiwe, résultats so far, ubuyobozi mubibona gute? Ikiganiro kirambuye yagiranye na Clarisse saa 10 kiraca kuri YouTube channel yacu. Chairman w'ikipe ya APR, Brigadier General Deo Rusanganwa, situation so far n'umutoza byombi barabibona gute? Nk'ubuyobozi barabibona gute? Aragaruka no kuri Lamptey tudaheruka kubona. Ibyo bitanga amakuru. Hari abafana benshi bavuga ko ikibazo gishobora kuba cyaba umutoza. Nawe bikomojeho neza uti ntacyo tutatanze, uburyo burahari, abakinnyi baraje, n'ejo bundi mwongeyemo batatu rwose bakina mu bice bisatira, bivuze ko mukeneye gutsinda. Abantu bakibaza bati staff technique itangwaho 25,000 by'amadolari, ubundi mwe nka chairman wa APR FC munyuzwe n'umusaruro w'umutoza? Ngewe ku giti cyanjye, njye numva umutoza ntamukoraho comment. Igikombe cy'Amahoro kiracyari imbere, cya Rwanda Premier kiracyari imbere. Kugira ngo ukore evaluation umutoza ni uko aba ibyo yemeye atabigezeho. Kugeza ubu rero, ngewe nk'umutoza wacu Darko sinshobora gukora evaluation niba atazi gutoza, niba azi gutoza. Ibyo yasinyiye cyangwa se muri contract ni ugutwara ibikombe, kandi biracyari imbere ye. Njye numva rero no ku bushobozi mfite sindi umutoza kugira ngo mvuge ngo ntabwo azi gutoza. Njye niyo mpamvu nabivuze mbere ngo ndashaka kureba football yacu. Hari uwazana undi mutoza w'i Burayi ukomeye watwaye ibikombe cyane? Ubu yaba ari Carlo Ancelotti. Ancelotti wamuzana muri APR yatwara ibikombe nk'uko abitwara muri Real Madrid? Ko twabazanye muri nationale yacu, kandi nationale ifata aba APR, aba Rayon n'izindi club zose, tugera hehe? Njye mbona tutaritwaza abandi bava hanze, twe ubwacu quality zacu z'abakinnyi bacu turabitegura. Afande, hari n'abari kwibaza kuri Lamptey, aracyari umukinnyi wa APR? Hari n'amakuru avuga ko ngo yashatse no kubasezera, nibyo? Ariko barabona umukinnyi usezera muri APR atagize ikibazo. APR abakinnyi barishimye, babayeho neza, ariko muri football burya mwese muzana muri abanyamakuru ba siporo, burya umukinnyi ikimureba ni mu kibuga, uko yakoze imyitozo, uko yakinnye match, iyo bintu apfa n'umutoza. Lamptey rero byabaye nka saga, babeshya ibintu ngo umutoza ngo yamusabye kujya muri company, ibintu by'ikinyoma pe. Njyewe ubwanjye nibarije, njya mbaza coach kuki Kanaka adakina kandi ari umukinnyi wacu, akambwira amaripoti aba yavuganye na team manager, avuga ati kuko bahorana ku myitozo, uyu muntu impamvu adakina arabura ibi. Lamptey ikintu ntanahisha ni uko umutoza yamushagamo imbaraga, yavuye ko Lamptey ari hasi, akinira ahantu hamwe, akavuga ati biramusaba imbaraga, agira atya, agira atya. So njye numvaga nta n'ikindi. Wumva iby'abatoza, abatoza bagira imyumvire yabo kuko bafite uko babona ibintu. Kuba atamuhaye match, ariko nibaza ko ejo bundi azazimuha. Ariko Lamptey 100% n'umukinnyi wa APR, nta n'ikibazo gihari pe. Ntiyigeze Kandi nawe anifuza. ameze neza pe. Wenda kuba adakina, of course ntabwo yabyishimira, ariko nayo yisabwa azabikora buriya, noneho akine. Brigadier General Deo Rusanganwa, chairman wa ekipe ya APR, yaganiriye na B&B ikiganiro cy'isaha irenga. Ndashaka kuza kucyumva. Kirimo amakuru menshi. Menshi, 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 menshi. Tuzagenda natwe tuyarambura, ariko kuri YouTube mu kanya saa 10 kiracaho. Yahaye n'ubutumwa abasaza ba Rayon ati mukore ibyanyu, nanjye ndakora ibyanjye, nta bintu maze imyaka nubaka, ntabwo nanjye byaza mu kanya ngo bite bigera gute. Igikombe nanjye ndagishaka cya shampiyona. Urumva? Ukuri ko kuvuga gutyo, umuyobozi wese yifuza kugera kuri bya bindi bishoboka biri ku gasongero, cyane cyane iyo asanzwe ariko byagendaga. Waje kuyobora Ubwoba abasaza banteye, abasaza bo muri Rayon numva baba bavuga hirya no hino. Yari ifite igikombe, ikipe itwaye igikombe idatsinzwe, kuko nawe ugomba gukomereza aho ngaho. Gusa urumva ko muri interview ya Fande hari amakuru aduhaye ku mukinnyi particulier Lamptey, umukinnyi wa APR, aracyari muri APR, ari mu myitozo, ahubwo ikibazo barimo aramunenga ibi ngibi umutoza. La fin justifie les moyens. Abatoza yabivuze neza, bagira imikorere yabo, imyumvire yabo. Nta kindi kintu akubwiye afande: ntegereje ko shampiyona irangira nkakora bilan. Ibyemezo byose wafashe, urumva kuri patron ugomba kubikubahira, ugakora akazi kawe, nkakora akazi kanjye. À la fin tugomba kwicara nkareba koko biriya byemezo byawe byabaye successful cyangwa byabaye unsuccessful. Aho rero nibwo mwicara. Afite ukuri afande mu byo avuze. Wenda no kumva ikiganiro mu buryo burambuye nabyo byari sawa. Hari byinshi yatubwira. Cyane, yagaruka kuri byinshi. Ariko ni bisi byiza kandi no development. Ariko ni ukumushimira. Ngira ngo wowe muyobozi w'igisata wawe ni ukumushimira cyane. Afande nanjye yamvuzemo, Clarisse yabimbwiye ngo imibare y'abatoza. Nawe yakuvuzemo? Ngo nanjye yamvuzemo. Banza umushimire ku kiganiro Oya. cyiza. Byiza cyane, byiza Baza cyane. kuvuga ni benshi. Kuri ubwo busabe. Ntabwo yemeranyije n'imibare. Kenshi umuyobozi wa APR umusanga mu ofisi ye hariya, mugakorana ikiganiro kiri kirambuye kuriya, Ikiganiro akakwakira kiryoshye cyane. neza. Saa 10 kuri YouTube channel yacu. Anduka no gushimira Fandi Chairman. Surtout ku bantu nk'abanya bafite inshingano zikomeye. Ufite izindi nshingano. Fandi Chairman turamushimira cyane. Cyane kabisa, yatangaje byinshi cyane abakunzi ba APR. Navuga ko ni byiza cyane. Cyaro nabona ari sawa. Fisi, urabona Ehe. umukino wa APR yakoze kigaragara kabisa kugira Hari ofisi ah ya cyane. Kimihurura, urabona ko Cyane ni cyane. ahantu umunyamakuru yatunga kamera kabisa, agakora ikiganiro cyiza. Antuka kugira biro ni base, ni igicumbi gikomeye cyane nziza no kuri Cyane, base kabisa kuri APR. Tumushimire cyane rero afande. Ikiganiro mu kanya saa 10 kuri YouTube channel yacu kiraza kuba kiriho cyose. Kuri Darko, ngira ngo babonye vote of confidence. Ngo rero nakore. Darko. Nakore, abafana ni mumube hafi, mureke gucika intege kare. Urumva ko umutoza akiri mu murongo. Oya, ibyo yavuze birumvikana. Kandi birumvikana. Baracari ku gikombe cya shampiyona, baracari igikombe cy'amahoro. None se agira ati aka Sibyo. kanya agira ati Kandi barasabye kenshi ngo bamwirukane, sibyo? Abafana ba APR bavuga, bamusabaga ko agenda. Ariko Erega ntabwo ari uko apfa kwirukana. Ariko sidi Hari ibisabwa kugira ngo umuntu agende. Hariho contrat z'abantu. Hari amasezerano. FIFA ibona uko FIFA yabihaye umurongo. Kera umutoza yabaga yagiye kera, genda gutyo gutyo. Hashize imyaka ingahe ya APR iri mu rubanza rwa Adil? Ndakeka ko kuri institution nka APR byari byiza, byari ibisanzwe se? Ntabwo ari byiza kujya imbere. Ntizisubire muri biriya nanone, institution nka APR. Igihe cyo nemera Ariko umuntu akiri mu murongo we, amasezerano ye nta mpamvu yuko najya gutekereza ibi no gukeka ibindi. Amasezerano ye afite ukuntu arayafite ku meza hariya, afande ari mu biro ye hari, afite ukuntu yanditse n'ibisabwa ABCD. Afande yabivuze neza, sinumva ko twagombye gushaka midi à 14. Tuzicara turebe shampiyona irangiye, according ku masezerano afite, ku musaruro yatanze, then wamuwe kama viongozi. Hano rero iwacu muri shampiyona yacu habamo abantu bareba, bakareba, bakabona, ikunda kubivuga ngo ni dalili, ibimenyetso, bakavuga ati: "Uyu mutoza nta kintu kirimo." Niyo Hari igihe mwamugumisha ahangaha, uyu mutoza akagaragara nta kintu kirimo. Benshi hari igihe bari ubufana batazi n'iby'abatoza we. Cyane. So kuri APR ndavuga ni ibyo, ejo ni Vision. Ubwo kuri APR ni amahirwe menshi, biraza guterwa, wenda byaterwa na résultat umuke bari bubone kuri uyu wa gatandatu, uko azaba yingana kose. Rayon Sport ni itsinda, APR igomba obligé gutsinda. Nitsindwa ni boost, takaje amanota yaba ari boost kuri APR. Ubwo Lamptey nayo yagarutsweho rero, nawe ubwe wambaye nk'umukinnyi w'umupro, ni ukuzamura urwego, kumva uri umukinnyi w'umupro, umutoza nenga ibipimo byawe. Ngo akinira mu kazi. Ngakinira mu kaziga kamwe, ibipimo byawe. Njye mbona Darko yarabaye injuste. Ariko, Yabaye injuste. Injuste kandi ibipimo bituzuye. Oya. Umuyobozi arabivuze. Ibipimo tubwira ni ibi. Nubwo ni bya bintu bya Ibipimo FIFA. Kaziga tubwira naka nako umuzamu. Byabizi. Ntibambara. Niba uri umukinnyi mpuzamahanga nawe nka Desire, izo explication z'abatoza turazizi, tubanye nazo imyaka myinshi. Umutoza ntabwo ajya buri bisobanuro byo kubwira umukinnyi we ngo ntabwo akina. Ariko twavuze ngo iki? Twavuze kubera kuri tapis vert bibazwa. Bibazwa umutoza. Nawe nakubwiye ngo Kandi arakubwiye. Njyewe nakubwiye ijambo rimwe: la fin justifie le moyen. Bien sûr. Ibyemezo yafashe urabimwubahira, hanyuma ukareba umusaruro uzavamo. Nta kindi. Nawe ubone kumubwira ngo ibisobanuro bye ibyo bigumane. Je franchement sinshobora kujija umutoza ku mukinnyi atariko arakina, kubera je sinjya mu myitozo, sinzi nyine yitoza. Ariko Sinzi si nyine bwo bwa mbere abakinnyi. tunabonye ko umutoza aba umukayidi akanga umukinnyi. Nibwo bwa mbere bibonye muri football. Just cyo kumwanga. Ntabwo bihari. Kumwanga gusa. Torsten se yavuze yasize avuze sawa, ntuzongere gukandagira ahangaha. Adil yamuhamagaje akurikije ibihe bipimo. Yuko ariko arakina. Oya. Ahandi ntiyakinaga se? Torsten yamuhamagaraga. Torsten avuga ko yamuzije discipline. Yari Ubu indiscipline. Discipline yayigize kuri Adel. Usanga ari Ashobora kuba yarahindutse. Ayigize kuri Amurusha. Ashobora kuba yari Yorke ayigize kuri Nawe Amurusha. avuga ko yamubeshye ubushize imvune. Nitubeshyane. Ninde yabeshye? Yavuze ko Yorke yamubeshye imvune cyane. Nitubeshyane, mu abatoza bagira ibyago. Muhajiri avuga ko ibyo akina bitagendanye Ubu na Muhajiri style. mu gitondo ashobora kumuhamagara, ubwo ngubwo akinye ni ka kaziga. Ariko ngewe buriya ndi Ubu nta umutoza. mutoza wasimbura dore ko agatitiriza Lamptey muri ako kazi. Kera njya nibuka None se. Kera njya nibuka hari umuhungu natozaga. Umva sha. Yarazaga akambwira ngo kuki wabanjemo kanaka ngo kuri kabiri, umuhungu asigaye aba muri Afurika y'Epfo, ngewe ko nanjye nkina kabiri. Byari simple. Ubusobanuro bw'igitsina. Byari simple: uyu nguyu ukina kuri kabiri arakina ibyo ngewe nshaka. Washakaga ibese. Cyo kuzamuka agatera amasantere. Ndatera assist ni zingahe, ufite uwe yo gukina. Undi nawe rero yumvaga ko umwanya we ni kuri kabiri. Tuvugije kuri Sidiki, abakinnyi Aragenda bawe nta n'ibyo ngewe nshaka. Sidiki. Wowe uri dari kukubwira Lamptey. Ibisobanuro byawe ntabwo Ibyo ngewe byemeye. nyina we nubifitinga. Umutoza Sidiki ibisobanuro byawe ntabwo byuzuye, Sidiki. Oya. Wowe ubutoza bwawe wambwira gute ukuntu wevoraga umukinnyi? Mu kanya gato warabitaga ukajya gucuruza za hene inyuma y'izamu. Oya. Ubwo ngubwo wakurikiranaga abo bantu bakurikiranaga. Uwo muhungu yitwa Kasima muri Afurika y'Epfo. Nkuko utajya unyinisha ariko kuri kabiri ujya uba, ariko kana karakurusha. Cede. Kana karakurusha hariya. Cede, uzi iva umushyize kuri kabiri, buri mwanya umusanga yize mu rindi zamu. Si umwicaza, coach, numwicaza numvishe. Oya. Bivuga. Ntabwo ari ikibanza cyiwe. Ntabwo ari ikibanza cyiwe. Reka, ushobora kubwira Ramute abari imbere yawe barakurusha, ariko winzana wa mugani ni ibipimo, ariko chairman aravuga ko ari ibipimo. Yewe, nemeye ibisobanuro bya chairman, Ni avuga ati ibipimo. Wowe no yahereye ku ijambo hejuru yo kumbwira ngo ibipimo, ufite uburenganzira n'ubushobozi bwawe. Abatoza bagira imikorere yabo. Njyewe entre guillemets burya bakubwiye. Abatoza entre bagira lignes ibyabo. usomamo byinshi, bagira ibyabo, bagira izabo. Bagira Abatoza izabo. abasidiki mugira izanyu, urumva? Ubu ni abatoza umwe wese afise Ni nka Desire ni umutoza, umwe wese afise ibyiwe kuko Mureba umutoza urimo kuko aratoza. We ngo CD, wahaye Torsten. Bambwiye salaire ye muri AJE Sport. Kutayishyize mu zindi. Nzagushyiraho nawe. Salaire yo muri turaze mita. Nabonye ari nke pe. Ya siporo nawe nabonye ari gake. Oya, prime nizo arimo ararya nyinshi kuko aratsinda cyane, prime ararya nyinshi cyane. So reka tubirekere wa ego. Abatoza burya nk'uko Shira bivuze, ashaka kuza umutoza ejo agakinisha Ramute, sibyo? Akamuha n'igitambaro. Abatoza ntibafise cerveau zimwe uno munsi. Igitambaro? Uno munsi. Cyane. Uno munsi ico ndi sûr certain, uwozana umutoza mushasha muri Rayon Sport, 11 bohinduka. Uwozana umutoza mushasha muri polisi, 11 bohinduka. Utwo dusengero Kubera ntabwo iki? turiho. Kubera iki? Abatoza ntibafise cerveau zimwe kandi Ntibareba kandi na kimwe. batoza kimwe. Mwiza rero kudushuka rero. Urumva rero, namba Ramute adafitinga mu vya Darko, nagenda arondera ahandi Ni akina. nayo mpamvu iyo myumvire itandukanye batagitinda kuri iriya Nagenda ntebe. ahandi akina. Niyo mpamvu badatsinda kuri iriya ntebe. Cyane. Ariko se hari ahantu yari atoze imyaka 2 muri Oya. Palmarès ye? Ntashyo nabikora muri APR azaba ahije agahigo Ntabwo k'imyaka aratoza 10. saison ngo yatake Yambuke nk'indi. indi. Wowe urabona uri gutoza Gusa uwo Sport musore imyaka Ramute 3, 4. yaje kugira We n'ibyago. ni amazuba abiri. Yaje kugira n'ibyago Ramute mu minsi ishize, butakaza mushiki we. Bivuga ko yanagarutse muri iki cyumweru, niba atari kuwa kabiri ni kuwa gatatu, nibwo yavuye mu gihugu cya Ghana. APR yari yamuhaye uruhushya rwo kujya, birumvikana, kuba hafi y'umuryango. Twizere ko wenda abafana ba Ubundi ko APR badakina bari kuri bazamubona. Noneho, Se zirarangiye hari wa mugani bamwe mu tutamubonye. bakinnyi ba APR bakubwira ati noneho n'uruziga twe dukinira amavuga ni urw'inyuma, ubwo ngubwo bapfa urw'inyuma. Ngo akinira mu kazi ke. N'abatazi Ariko kudefanda. abatoza bagira ariko ibibazo kubwira chairman wawe ngo akinira mu kazi. Ariko ndakubwiye. Wari umukuyemo Nawe se. umbwire ko tere ariko akaziga ko. Ariko ugiye kuraba imitoreze ya Darko, byogora cyane ko umukinnyi ari technique nka Ramute akina. Ubundi ni cyo simple, ni cyo gisubizo. Noneho umukinnyi Byogora. Ijambo umukinnyi uri muhogo n'ukina. Abakinnyi bari Kina defensive. ibikini defensive bikubita. None ko adefanda gusumba uko yataka, we Ramute muyanza yo gufasha iki muri système yawe? Mwafande amutezemo agatego kitwa rugondeni. None si kontra? Ndagutegereje shampiyona irangire muri tubara. Kandi reka Kontra nkubwire. niko bimeze. APR ubundi udatwaye shampiyona, nta bindi uzuvuga. Ubundi bashobora gufunga amaso, yego watwaye ariko shampiyona Wenda niyo biri no mu baheraho. masezerano. Oya, mu masezerano ntabwo vyobura. Ekipe Niyo baheraho. Ekipe imaze imyaka 5 itwara igikombe, reka kubishyira gute muri shampiyona? Iyo ni iya standard nakubwira. Niyo baheraho. Mwana cy'amahoro wagitwaye, bashobora gufunga bakajira bati ok ntacyo, ariko shampiyona niyo bavivura bakabona rero shehe arayibatwaye. Urumva rero Birashoboka ku cyane. ruhande Njye rumwe nibuka uruhande rumwe interview rukuntu. y'i Bugesera. Isukari izamuka. CDS agitwa ari chairman wa APR yigeze gutanga interview i Bugesera, aravuga ati twebwe igikombe tudatwaye igikombe cya shampiyona, tugatwara igikombe cy'amahoro, dushobora no kureka abari inyuma yacu akaba aribo baseruka. Byari umuntu wo muri APR yambwiye ati twebwe iki Urumva gikombe cya urumva icyo shampiyona tutagitwaye nta urumva icyo kibuvuze muri bisigura? APR. Bisigura yuko igikombe kiri mu mutwe wabo nta kindi, ni cya shampiyona. Nakubwira ngo ni standard. Bo ngo Confederation Cup ntibajya banayibara. Bo ni Champions League. Ati dushobora no kureka uwo twakira akaba ariwe bagenda. Standard za ekipe ni Bagitware bazandeke nsohoke. Usohoke wamanutse. FIFA sirabyanga. Wamanutse. Nta FIFA sirabyanga. Nk'ubu standard yawe ni ukuva muri REG, niyo standard Banza yawe. uhembe Umvuriya ngo nzategesha iki? Banza uhembe abakinnyi. Namuzijya kuri pere. Banza uhembe abakinnyi. Yamana itike, yamana itike. Keretse agutegeye. Ukaba warenga no mu rugunga. Usibye n'i Kanombe, wowe ntiwarenga no mu Rugunga, uratega za moto za électrique zitavuga, ukaba yanakurenga no mu Rugunga. Reba, agatombora agahita nombora Nuwakishoti. Ni standard, buri kipe yose igira standard. Sinzi ko naho tombora y'u Burundi wojayo. Kipe yose igira standard. Sinzi ko naho nyine ushikayo. Sinjya za Rubavu. Ndakubwira ngo n'urugendo rw'i Huye ubu ngubu ruramuvunye, Nyabugogo hamugora kugera. APR rero ni ku munsi w'ejo. Amaciro abafana babibonye, 2000 niyo tike ya nyuma rero, 5000, 10 n'20,000 ngo ku bakunzi bayo ndetse n'abakunzi ba Rayon. Rega muze kumva ubutumwa chairman yabahaye.